Ni inkuru mbi, inkuru ncamugongo, inkuru ncamugongo yo kanyagwa twakiriye muri aka kanya. Ni inkuru ibabaje, inkuru yashenguye imitima ya benshi. Mbese ni amakuru adashimishije habe na mba. Ngira ngo aho muri screen yanyu muri kuhabona umumama cyangwa se umukobwa uhari. Ni umukobwa wamenyekanye cyane mu bijyanye n'ubuhanzi, ni umukobwa mbese wari ukunzwe cyane n'abantu benshi. Uyu mukobwa rero akaba yamaze kwitaba Imana. Iyi ni Menya N'ibi Info. Rero nimba aribwo bwa mbere ugeze kuri uno muyoboro, banza ukande subscribe, ubundi tuze tukunyuriremo muri make uko uyu mukobwa yitabye Imana, tukubwire ibyamuranze, ibigwi bye ndetse n'ibindi. Niyo mpamvu rero ndakubwira gukanda subscribe kugira ngo update zose uzajye urazibonera ku gihe hano kuri Menya N'ibi Info. Tudatinze rero, reka tubabwire uko ibi byabashije kuba bigenda kugira ngo uyu muhanzi Gogo Gloriose wamamaye nka Gogo, wari umaze iminsi muri Uganda, yitabye Imana muri iri joro ryo kuwa gatatu Nzeri 2025, ubwo ni ku munsi w'ejo, azize uburwayi. Urwandiko rw'ibitaro bya Kyengera Doctor Center rugaragaza ko Gogo yitabye Imana azize uburwayi mu ijoro ryo kuwa gatatu Nzeri 2025, ubwo ni ku munsi w'ejo hashize. Bikem wa Yesu uri mu bari bahagarariye inyungu ze yahamije amakuru urupfu rwe, dore ko bari kumwe muri Uganda. Yavuze ko kuva ku itariki 28 Kanama 2025 aribwo Gogo Gloriose n'itsinda bari kumwe bahagurutse mu Rwanda berekeza muri Uganda, aho yari afite igiterane cyabaye ku itariki 29 kikageza ku itariki 31 Kanama 2025, cyaberaga i Mbarara. Kamanze rero nkwibutse gukanda kuri iyo buto ya subscribe. Nimba utarayikanda, reba aho hasi handitse subscribe, ubanze uhakande kugira ngo utazajya ucikwa n'amakuru agezweho n'ibiganiro tugukorera. Nyuma rero yo gutaramira i Kampala kuva ku itariki 31 Kanama 2025, Gogo n'itsinda bari kumwe bahise berekeza i Kampala, aho bahise berekeza aho bari bafite gahunda na sosiyete yagombaga kwamamariza. Nyuma rero yo kugera i Kampala, Gogo yatangiye kurwara araremba, ariko abantu bagira ngo biri bworohe cyane ko ubu burwayi yari asanzwe abufite. Ubu burwayi rero bwarushijeho kugenda bukomera, birangira ajyanywe kwa muganga, ariko akigerayo ahita yitaba Imana. Gogo rero Gloriose ni umunyarwandakazi wari ufite izina rikomeye ku mbuga nkoranyambaga, izina yakomoye mu kuririmba indirimbo zo kuramya ndetse no guhimbaza Imana. Reka nihanganishe cyane abakunzi ba Gogo Gloriose rero wamajije kuba yitaba Imana. Reka twese tuvugire hamwe tuti "Rest in peace", cyangwa se Imana imwakire mu bayo. Mujye aho hasi muri comment mwandikemo "Rest in peace" nimba kuko mwakundaga uyu muhanzi wacu wamajije kuba yitaba Imana. Ndagushimiye rero we twabanye. Icyo usabwa ni ugukanda subscribe kugira ngo uzajye ubasha kubona amakuru agezweho, uyabonere ku gihe. Ndagushimiye rero we twabanye, ntugende udakanze subscribe kugira ngo utazajya ucikwa na update zose tukugezaho.